abantu bajya bahura n'ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo keshi ugasanga abantu barabanze cyangwa se barabahohoteye keshi umuntu ahura n'icyaha kimwe atanagiteguye ugasanga abantu bamuvuyeho ugasanga abantu baramwanze kuki se yaguye muri iki n'ukuri ntago hari igihe batabiteguye ari impanuka cyangwa ari uko satani ari kuguhiga bitewe n'uko Imana ikwitaho ubwo nanjye igihe cyaje kugera ndavuga ngo ndashaka kuba ngiye mugabo kandi nzabivuga nimbivuga kugira ngo nanjye satani atakomeza kumfataho ijambo ariko icyo ushaka kukubwira hagati aho nuko mu rugendo umuntu Imana ikunda umuntu Imana ifiteho umugambi niko satani akomeza kumuremera ibitero ariko kuba maso ugashishoza ukareba igihe cyaje kugera nshaka umugabo turabana tugiye tujyana iwacu baramubona ubwo rero twarabanye tumarana imyaka 4 nirashira ariko hagati aho ubwo nigeze ntabwo nagize ndavuga imyaka 4 yarashize atangira kuma mbese atangira kumbwira byinshi arambwira ati rwose uku kwezi gushize ewana ntanda ndakwirukana mbirora kubititse bye cyo narakubititse ariko satani agira ngo niyahure cyangwa se mperano ariko yisaha ntago naheranwe ndacyahumeka umwuka bazima ndihumeka umwuka w'Imana mvuga Imana naho ntuye nkasirimba nkishima n'ubu muri corona nubwo biba bimeze gutyo cyangwa se nubwo banafunze je mpimbaza Imana nkayikora buri wese akibaza ariko uriya muntu kadafite amazu meza uriya muntu atari umuntu ukomeye kuki uraririmba kuki bafite icyo mvuga nzi mfite Imana nayibonye ibiganza ndi Mose yabonye narayibonye igihe kinini Imana narayibonye ababyeyi batari narayibonye amahoro y'Imana kuri mwe mwahisemo gukurikira ibiganiro bya Iyobokamana TV ni kwa kundi mumaze kubimenyera ko tugira gutya tukabazanira abatumirwa batandukanye abigisha b'ijambo ry'Imana abatanga buhamya n'abafite ubutumwa Imana yabahaye ni muri ubwo buryo rero n'ubundi kuri kamera z'Iyobokamana TV mubonaho umumama hano uje kutuganiriza ariko mu buryo bwo kuduhamya bw'imirimo myiza Imana yakoze ku buzima bwe kugira ngo ayihamiririze abantu bose ushobora kuba rero ugiye gukurikira iki kiganiro cyangwa ubuhamya waranyuze mu buzima nk'ubwe cyangwa se wenda uhagaze mu buzima nk'ubwo yanyuzemo cyangwa nta wamenye uzabunyuramo niyo mpamvu rero agomba kukubera inkomezi muri urugendo kugira ngo akwigishe reka rondeke kubatindira none dutangire atwibwira murakoze cyane Imana y'umugisha kubankurikiye nitwa Musabyimana Madeleine abantu bamushima Yesu kandi ufite aho Imana yamukuye naho imugejeje mu buryo bw'umwuka wera haleluya amen turabishimiye cyane kuyobokamana TV amen noneho rero turungubo ntabwo nyine dutinda n'ubundi tugiye kuguha umwanya utangira utuganiriza ariko mbere gato yo kugira ngo tuganire wenda twinjire mu gice cy'ubuhamya bwawe turagira ngo utubwire wenda icyanditswe kijya kigufasha mu ijambo ry'Imana muri Bibiliya uhora wumva ari icyanditswe cy'ubuzima bwawe ubu hari ijambo ry'Imana ryamfasha sinzi niba yafasha kwibuka ariko riri muri Yesaya bivuga ngo kuko umwami Imana izantabara cyo gituma namwara hari irindi rivuga ngo ibyago by'umucyanutsi n'ibyinshi ariko Imana imurinda muri byose Uwiteka yaje kumukiza muri byose iyo mirongo rero sipashije kuyibuka ariko iramfasha nayifashe mu mutwe ako mirongo ntabwo nibuka urakoze iyo Bibiliya ivuze ngo ibyago n'amakuba by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka amukiza muri byose kuri wowe iryo jambo rivuze iki ku buzima bwawe ku buzima bwanjye nuko ibyago by'umucyanutsi nicyo mperaho nuko hari igihe cyageze ndi mu by'Imana Satana nteze ibyago ariko ntabwo Imana yemeye ko ibyo byago mbiheramo nyiringabo Imana bangukiye kuba inkuramira niyo mpamvu hagati yaho yagiye ndemera amashimwe nubwo naho n'ibigeragezo ariko Imana ntabwo yatumye mwara ndakomeye ndacyari muri yo
turacyari muri yo. Imana iguha umugisha cyane kandi kuzuza inkomezi. Twaje aho tuganire kuko kugira ngo uha abantu ubuhamya bwawe kuko nzi ko Imana yagukuye ahantu hakomeye. Ari nayo mpamvu wenda n'icyo cyanditswe kigufasha ibyago by'umukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka yaje kumukiza muri byose. Tugire kuganira n'ubundi ku ibyo byago nyine aho ubuzima wabayemo ubuzima wanyuzemo butari bworoshye namba ariko Imana iza kukomora ibikomere mu gihe gisa nk'iki. Urabibwira abantu kugira ngo n'ubundi n'abantu banyuze mu byo wanyuzemo bumve ko atari bo bonyine n'abari kubinyuramo bumve ko Imana yacu itabara. Rero sinzi wenda ngo igice cyawe cy'ubuhamya gitangirira hehe, nimba gitangira ukiri mu nda ya mama wawe, nimba gitangira warakuze, nimba gitangira uri umukobwa, aho ushaka kubuhera urabuhera aho ngaho. Ubu nyine tuguhaye mikrofone. Nyiri umukobwa nari umwana mwiza cyane ushima Imana, ari umuririmbyi nzi guhimbaza amakorasi ibintu byose nsenga bikemera nta n'ikibazo mfite. Nubwo nari ikirara nari wa wundi utaha kare nkataha amasaha yose iwacu bishimira, sinasuzuguraga ababyeyi na famiye yose. Narishimwaga n'itorero kandi nkaba umwana ushimwa mu bintu byose by'ikinyabupfura by'itorero. Ariko impamvu natangiriye kuvuga ngo ibyago by'umukiranutsi n'ibyishimo ngo ariko Imana umutabara muri byose n'iri jambo. Nuko uko dukora mu murimo w'Imana, uko tugenda nuko dukora ibyiza, Satani arushaho kurakara, ntabwo atwishimira. Iyo uri umuntu wishimwa n'Imana ntabwo Satani ajya yishimira ibyo ukora byose, arakurwanya agashaka imitego myinshi akagabiza ibitero. Muri ibyo bitero rero naje kubigwamo gato cyane, nta n'uruhare nabigizemo cyane. Satani aza kunteza ikibazo cy'uburwayi bukomeye nkiri umukobwa. Ubwo natangiye ndarwara, nari maze gupfusha mama. Aho ni nko mu myaka ingahe? Muri 2001. Mama wanjye yapfuye 1998 ariko natangiye kurwara mama amaze gupfa, indwara inyihishamo sinayimenya. Noneho icyo gihe baza kuvuga ngo banduze, ariko njyewe nkumva ntabwo ari uburozi, nubwo nkumva ko ari ubundi burwayi bwaje. Kuko ndibuka ndi muri korali ndi kuririmba ahantu twagiye kuvuga ubutumwa ku mubatizo, naricaye ndebwa mu mutima. Mu gihe indirimbo yarimo abandi basigara baririmba, ngiye ndicara nza kugira gutya rimwe ndihagara imwe ncira amaraso menshi. Aho niho nahereye ndwara. Ubwo muri korali bigenda bicikamo sinongera kubonekamo, nahereye ubwo ndyama ndarwara. Nararwaye bikabije cyane ku buryo icyo gihe papa yarwaje mama amafaranga asa nkaho yamushyizeho. Hanyuma igihe kiza kugera njya kuba kwa muramu wanjye, aho bita kwa mukuru wanjye. Baza kuntwara babwira muzehe bati reka tumujyane, yari afite amafaranga. Njya kubayo ndi umukobwa, njyayo ndi umusenga, njyayo nkijijwe. Ariko hagati aho ngaho naje gukira bwa burwayi. Ese bwari burwayi kinimba atari? Icyo gihe ntabwo njya mbihisha. Iyo mvuga Imana mvuga ibyiza yakoze, kuko guhamya kwanjye numva ari ibintu byiza kuri jye cyane rwose, biba bituma pereza Imana icyubahiro. Sinzi niba hariho n'umuntu ujya uhisha iby'Imana yamukoreye, kujya sinjya mbihisha. Amashimwe n'ibiryo by'Imana. Amashimwe ni ukuvuga ngo iyo mpereza Imana ishimwe cyangwa nkavuga ishimwe mu bantu b'imbere inkomezi, kandi bigatuma n'Imana ihabwa icyubahiro mu mutima wanjye cyangwa no mu bandi bahura n'ibyo nahuye nabyo. Ubwo nararwaye indwara, bajya kunsuzumisha i Rwamagana, ariko hagati aho nanyoye imiti y'uburozi, imiti irabyanga. Birangije ntega amatwi radiyo gato cyane, numva uko mbabara, mbwira papa ngiye kwivuza bisanzwe. Ngiye ndumva ndibwa mu mutima kandi ari amaraso, mbyira umuriro mwinshi, nshobora kuba ndwaye ibihaha. Naragiye njya kwivuza Centre de Santé Masaka, nivuza inshuro 3 basanga ndwaye ibihaha. Bahise bampa transfert ngira Rwamagana guca mu cyuma. Nabwo ntanga y'ibizamini basanga nibyo. Muganga arambwira ngo ni inzoka yazamutse mu mutima iranduma, kuko ntabwo nari narigeze ndwara. Maginga naya ngaya sinjya ndwara, niyo ndwara mperuka kurwara yabaye igisitaza kuri jye, yatumye mpura n'ibibazo kuva icyo gihe. Ubwo
igihe cyaje kugera banyitaho bihagije, baramvura, amezi 3 arashira. Ariko mba kuba muramu wanjye, igihe kiza kugera muramu wanjye arampamagara arambwira ati ngwino nkubwire mu cyumba. Mu by'ukuri hari abantu bakunda kuba muri famiye bagahurira nayo n'ibibazo, ariko nanjye famiye nayibayemo, ubukobwa bwanjye niho bwaje gupfira. Icyo gihe asa nk'umfata ku ngufu, sinanizi gukundana n'abasore, sinarinzi kuvugana na yemwe ngo nzi no kuvugana n'umusore yemwe. Uravuga muramu wawe? Iyi muramu wanjye icyo gikorwa anteye inda. Mu by'ukuri kubyakira kwanjye hashize ukwezi numva ndatwite, ndabimubwira ntuzi ko wanyamukiye, uzi ko wanteye inda. Ubu ndabibwira mukuru wanjye nti ese n'ibiki ndibibwire famiye ubuzima nk'ubu, ese itorero niribyumva ndabyitwara. Yarambwiye nawe yarasengaga n'umwamya natanga. Tubwire tuguteze amatwi. Yarasengaga bimbera ikibazo, birangije nararirimbaga, nibaza buryo kimvuye muri korali, nibaza buryo kimpagaze. Ariko kubera ko cyane yaga nicara hiburaho ubuhamya, naravuze se Mana, ni ubuhamya ntangiye kubamo nibiki? Byakira byarananiye, nabaye nk'umusazi mu mutwe wanjye. Ubwo igihe cyaje kugera ndataha njye iwacu ndahaba, ndahicara, papa aranyakira bikamfata neza. Ntabwo yambereye umubyeyi gica yenda ngo anyange, oya, yakomeje kumfasha ndabyara. Majije kubyara muramu wanjye yifuza kuntunga ndanga, ariko kubera ko papa yararemerewe cyane, abanga umwana wanjye arambabaje, nimwe mwamujyanye, none dore uko mumugize. Iki gihe wari ufite imyaka ingahe? Nari mfite imyaka 19. Noneho ubwo igihe kiza kugera amagara mukuru wanjye aramubwira ati nuko mungiriye umwana. Ndabyibuka icyo gihe papa ari mugahenda kupfakazi, yakira n'ikibazo cyanjye, kandi na mama yaramaze no gupfa. Mu by'ukuri mbona ni ikibazo, ndavuga ati iwacu n'ishyano rihaguye ko papa amenyereye gusingiza, njye n'ibiki bibaye, nijye narisigaye. Ubwo nahise mvuga ngo Mana, mbaye urwa muri famiye. Muramu wanjye ati nkamutunga, papa twakabyishimira, ariko jye nareba buryo kinguye mu cyaha nkabona nzaheranwa hanze. Ni gute niba abadayimoni bamukoreyemo, niba ari we se kibi yakoreyemo kugira ngo ambashe, ari nanjye ncemo bigende gutyo, nkorenwe n'icyo cyaha, nkiri muto nakagombye kukikuramo. Ni gute naheranwa n'umwanzi? N'ukuntu nagabuye iby'Imana, n'ukuntu naririmbye, n'ukuntu navugiye Imana bihagije, ibi ngibi ni uguhigwa na Satani. Reka nkwereke, papa ntabwo azi ibikomere mfite mu mutima nk'umubyeyi, kuko yumva ko twabana, ariko njyewe ntabwo mbishaka. Narwanye intambara icyo gihe ikomeye, we abantu bakamutuka batuhemukiye muramu wawe, ariko njye nkarwana intambara zo kuvuga ngo ntabwo naheranwa nabyo, nzabaho nabo, ariko nzabaho, ntabwo nagumye kuba muri ibi. Ubwo yaramfashije ndabyara, baramfasha bihagije, na mukuru wanjye aramfasha bihagije, ariko umutima wanjye ukancira urubanza nkavuga ngo ntabwo nabigumamo. Ni gute nagumye kuba muri ubu buzima nkiri muto? Reka mbwikuremo. Yaramfashije igihe kirazira, aravuga ngo reka ntunge. Ndibuka rimwe nagiye kwa muganga njyana umwana, arankingirana, aravuga ngo n'ubundi mutangaho byinshi, uri iwanyu cy'abakize baguma hano nkagutunga wenyine. Arankingirana kuko yakoreraga i Masaka anacururiza, arankingirana. Ndibuka nararize asiga yatsa moto, afite moto, yatsa moto, arankingirana n'umwana, aragenda ajya iwacu, abwira muzehe ngo nimugire ikibazo ngo mwamubuze ndamufite. N'ubundi byarya hano ninjye mbizana, naze n'ubundi akore abe umugore bizarangira. Ariko gihe mu gihe yagendaga yarankingiranye, sigara ndira, ndavuga ngo Mana, sishaka kuba muri ubu buzima. Ko namukundaga? Ntabwo namukundaga, kuko
ubwo bwanjye niwe bwaturutseho nakomeje kurwana ishyaka ndavuga ngo wankunda utankunda si uzakunza kubera umugore ntabwo byashoboka unkuye mu bukobwa gituruganye uyu n'umwanzi umpizi nzabivamo yarantunze kuko biremera kuko ntibyemera kuri jye kuko numvaga ntabishaka ndavuga ngo byanga binoga nzaharanira gusubira mu nzu y'Imana nzasubira kuba mu murongo kuko Yesu aravuga ngo naho ibyaha byatukura Imana ibihindura umwere bigasa na sheregi kandi ngo nimutekure cyane rwose bicumura ayo magambo agakomeza kumbaho ariko nabivuyeho ndibuka yarantunze ntibakira inzu Masaka mudugudu iyo nzu nige nayikuyemo sanga papa mu rugo fata n'umwana ndabazana umwana ndamujyana papa ati kutashe wakigoryiwe uvuye yute ni papa ni oya ntago ari byoroshye kugusobanurira ikinkuye ni njyewe mbizi cyarageze ndacara mu rugo azongera agaruka mu rugo arambwira ati abwira papa aramubwira ati niko nibi ngiye unkoreye nari nzi kumujyanye ukuye papa rero yangaga umukobwa uruhira mu rugo yamye byanga ati uko byabera kose nagutunga niwe wakugizeho byari kubera ikidodo cy'ubwoba n'umutima nkavuga simbishaka ubwo byarahavuye ndahaba kigera nyuma arongera abwira papa ngo ndatashye ndabyibuka ngo ariko nigera y'umwana agapfa ntuzamamagare papa arambwira ati wamviriye aha urumva nari mu rungahangabo kabura icyo nkora nkabona icyo ndeka birumvikana nuriye moto turagenda kandi ubwo ibintu byinshi imyenda nyari nayimazemo inshuti z'Imana yongeye nsubiramo ndavuga nibibe yo mfite mama yari bunshigikire akajya amenya ngo yaguze isabune turi buyisangire akavuga ati umwana wanjye ari muto ariko amwihanganire ariko papa icyo gihe ntiyashakaga umuntu uruhira mu rugo ndibuka ko n'abakuru banjye bajyaga bahukana akavuga ati sishaka umuntu uruhira hano umuntu iyo yubatse bayubatse nicyo ngicyo twatumye mperamwe noneho njye ndavuga ati okay kugira ngo ikintu nyikuremo papa ntagashaka umuntu yamuruhira impande reka nigire inama mpunge uve mu urwo rugo nduvamo ngo nawe nzuri ya muntu ndamuhunga kuko ntabwo yatumaga ndyama nabaga ndaho nkumva araje ati umwana ameze ati ariko mu gihe shaka kugira ibyo nikuramo benshi batazi navuga ngo reka nigire umwanzuro nihungire nigendere naragenda kwa Mutarani Kabarore bihinga ngezeyo negera pastori babo babwira ikibazo mfite baransengera ndibuka nagiye muri kwari yawe icyo gihe angira gukora nkumva ndishimye yo nabaga ndi kuririmba numvaga nishimye nkumva ngo Mana ngo ngarure ibihe bya kera nakwishima pe hariya ndahibagirwa ndahatsiba ndavuga nti ntabwo nshaka no kumenya amakuru yawe wambwira no kumbwira ngo amakuru yawe nkubwa ntabwo nshaka kubyumva mbabarira ntabwo nshaka kubyumva mbaho muri ubwo buzima rero Umutarani umva narabaye nk'imyaka 2 hafi n'igice igihe kiza kugera tambona ndatsiba mu bwonko igihe kiza kugera umwana wamaze kuba mukuru ndavuga nti ngo mbyibagirwe neza cyo kura mu mbabarire kintu naje gukora naravuze ngo kugira ngo nsibe neza uramugabo mu bwonko hari nanisubire mu bwonko bwanjye neza no kugira ngo akomeza nkurikirana nzamu umwana we bavuze ngo nuwo muri famille nishaka nzagwiyo ariko nta bintu bindiho bizishi by'imizigo ndavuga ngo ngiye kumuha birangire dutsibanganye hanyuma muhurikira inzira yanjye ku giti cyanjye ndangije mbaho gutyo nkajya ndavuga na papa koko muhungireho yange kumva ikibazo cyanjye akenere ko musobanurira ndavuga ibyaye byose ngiye kumva ubwonko bwanjye cyenyine naragiye umwana wumuha mu muhungu bariho amaze kugira imyaka 18 hafi n'9 ahubwo none ubwo uwo mwana amaze gukura nyuma yaho rero muramu wanjye nkuko nakabikubwiye kuko nanifite ubu nubwo bimeze gutyo ngira amayereko ikintu kizambaho ndakimenya nkaceceka naharaniraga kugira ngo bitazambaho mbana nawe nabonaga n'ubundi amayereko yari gukomeza yigendera ubwo ngenda vangureka mbyikureho bitazambaho namaze kugenda azana undi mugore aramuzana ubu bari kumwe niwe babana kuko mukuru wanjye ubwo byaranze yaramwanze nawe mukwanjye yafashe icyemezo aramubwira nawe yaramwanze amubwira ati bukwawe nanjye bukwanjye kuko mukwanjye ni umugore w'isezerano basabaniye uwo mukobwa n'abakuntu 10 ati
ngumane jewe nanjye nzaba kwanjye. Urumva ko nanjye ibyo natekerezaga byahise bimubaho, akomeza za gahunda. None ngenda avuga ntabwo ushaka kuruha nkiri mutoya, ntabwo nabishobora. Ubwo nkahatana ariko ushaka kugira ngo nigorore n'Imana, avuga nti nta kuntu naheranwa n'ibyaha, umuntu niba yakurewemo na Satani ubwo naheranwa nabyo, ubwo ngewe reka nshaka ukuntu nakwibohora n'Uwiteka Imana Nyiringabo nungire mbumwe nawe. Ntabwo naheranwa n'ibyaha by'ubusambanyi, ntabwo nabishobora. Imana rero nibivamo gutyo birarangira, nkomeza kwiberaho gutyo. Ariko iwacu ntibamenye ahantu mba, nkabaho mu buryo bwo kwitsimba. Ariko mu kwitsimba kwanjye hanga icyaha cy'ubusambanyi, nkavuga ngo uko byagenze kose icyaha cyangushije nagisubiramo. Nkagenda ngabana n'ubuzima bubi. Mu Mutara naje kuhava, ubwo naribanaga nkabona abantu bashaka kuntereta b'abagabo bafite ingo. Ndibuka hari umugabo umwe wigeze kuza kunsaba serivisi ari nijoro, icyo gihe asanga umwana wa mukuru wanjye yaje kumusura, akomanga ku idirishya. Ndamubwira ni wapi nati mvugana nawe, kuko ntabwo bari bazi ubuhamya bwanjye. Iyo wanyibeshyagaho rero utazi ubuhamya bwanjye narakurebaga nkakwihorera nsaba amaserivisi nkayo, avuga ni aho mvuye nibyo ndwana nabyo ninjye mbizi, nongere mbisubiremo akagenda. Igihe kiza kugenda avuga rero nkomeje kuba mu buzima bwo kwibana gutya byazantura mu mutego w'abadayimoni wo guhura n'abagabo banyuranye. Ubwo icyaba cyiza wacu sinsubirayo, ntagusubirayo. Ngiye kugenda njye Kigali, hari abantu tuziranye babwira bashakira akazi. Ngiye nzaba ahantu habe mu rugo niyo nakurera 1000, ariko bandera, ariko ntongeye kujya kubagenyine. Narahabaye, umubyeyi aramfata mu buhamya bwanjye arandira n'umwana kusija gusubirayo, nzagiye byaratsibanganye mfite wanjye mugabo. Nguko nabayeho mbaho muri ubwo buzima, mbaho cyane muri ubwo buzima. Imyaka 7 irashira indi irataha, ndwanizo ntambara genyine nihisha. Ndavuga nti sishaka kongera gusubira muri ubwo buzima, bwarampahamuye. Ndagenda shiramo ndahahamuka, reba kugira ngo uve kuri famille iveho burundu yibagirwe, bagire ubwo batekereza ko wapfuye. Bwari ubuzima bwanjye nihari ku giti cyanjye kugira ngo nkiri gikomere. Ndibuka muri 2000 na kangahe umwaka, ntibuka umunsi narwaye stress, ndwara umutwe w'ubwonko w'amaso. Mu mutwe ngurwara imyaka 3, kandi mu mutwe nkawurwara ntakubwira musaza wanjye, umutwe nkawurwara ntakubwira papa, umutwe nkawurwara ntakubwira famille kandi abafite. Ariko nkagira igihe ngasenga nkavuga ngo Mana, izi ni ingaruka z'ibibazo. Ubwo igihe cyaje kugera ndasenga, cyo ku mutwe urakira, ndabohoka. Umuntu wo mu Kirane Kigali aramvuza bikomeye, bangira inama, baramfata banjyana mu cyumba, arambwira ati se naje no kurwara n'igifu hagataho cyo gutekereza. Yego. Ndakirwara, maze kukirwara muganga arambaza ati ko tubona ufite umutwe n'igifu bifatanye, nibiki wowe nabyo kukiri muto? Ndabimubwira ati keshi zirwara zikunda kuza ku bantu bagize amatoroma, bagize kutiyakira. Ndamubwira ubuhamya bwanjye, ndamubwira bwose. Arangije arambwira ati rero dore ikintu kigomba kukubera umuti, nuko ugomba kwiyakira, nta n'ibindi miti turi buguhe. Ndibuka igifu cyo yampaye ibiti bimwe bahekenya byonyine, ati genda ubihekenye, ntabwo igifu cyawe cyaturutse ku burwayi bwizanye, ni imibereho waciyemo. N'umutwe wawe ni imibereho waciyemo. Genda wiyakire, niba ushoboye kumva waba kure yabyo be kure yabyo, niba ushoboye kubyikuramo ubyikuremo, kuko nabyikuyemo birakunda. Cyo kuri cyo genda mu gusenga, nkajya nsenga, Imana iramfasha birakira. Bimaze gukira ndavuga n'ibyo byose ngiye iwacu ntabwo nzasubirayo ntafite uwanjye mugabo. Byo ni igice cya 2 ubwo. Yego. Komeza no. Igice cya 2 nakomeze guhatana, ndavuga ngo ntabwo nzasubira mu rugo ntafite uwanjye mugabo. Kandi umugabo uzankunda nzagira mbivuge. Naragiye kubera numvaga ikintu naguyemo ntagishaka. Hari abantu bajya bagwa mu bintu, nukuri abantu bajya bahura n'ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo. Keshi ugasanga abantu barabanze cyangwa se barabahohoteye. Keshi umuntu
ahura n'icyaha kimwe atanagiteguye ugasanga abantu bamuvuyeho ugasanga abantu baramwanze kuki se yaguye muri iki ni ukuri ntabwo aba hari igihe batabiteguye ari impanuka cyangwa ari uko satani ari kuguhiga bitewe n'uko Imana ikwitaho ubwo nanjye igihe cyaje kugera ndavuga ngo ndashaka kuba njye mugabo kandi nzabivuga nimbivuga kugira ngo nanjye satani atakomeza kumfataho ijambo ariko icyo ushaka kukubwira hagati aho ni uko mu rugendo umuntu Imana ikunda umuntu Imana ifiteho umugambi niko satani akomeza kumuremera ibitero ariko kuba maso ugashishoza ukareba igihe cyaje kugera nshaka umugabo turabana tugiye tujyana iwacu baramubona igihe cyaje kugera rero mu buhamya bwiza cyane bunonosoye ndamubwira ati twabana tutabana umeze gutya mbwa ati nta kibazo uko byaba biri kose ndagukunda ubwo rero twarabanye tumarana imyaka 4 nirashira ariko hagati aho ubwo nigeze ntabwo nagize ndavuga imyaka 4 yarashize atangira kuma mbese atangira kumbwira byinshi arambwira ati rwose uku kwezi gushize ewana ntanda ndakwirukana ndamugane wapi ntabwo byashoboka icyo gihe hari ahantu habaga icyumba cy'amasengesho njyayo icyo gihe basenga Imana baravuga bati abantu batabyara bahaguruke icyo gihe twagutse turamama benshi cyane icyo gihe baradusengera baturamburaho ibiganza nuko pastor aravuga ati mbonye bamwe babyara mbonye abandi batwita mbese turitahira bwarakeye hashize ukwezi umva ndatwite arishima cyane arishima aravuga ati narinze yuko tutabyara none byaciyemo ndavuga nti nta kibazo ubwo icyo gihe nari mfite akazi icyo gihe nkora i Kanombe noneho turagenda turabana nyine tujya kwipimisha ubwo byo kwipimisha sasa ariko ukabona ntabwo abyumva neza kwipimisha noneho ukabona ntabwo abyumva neza nubwo abyakira rimwe akabyakira ariko ukabona ntabwo abyakira ariko njyewe kubera buryo ki yamfataga ntabwo nigeze njye mutekerezaho ikintu kibi kuri we ahubwo hamwe no kuntu Imana inkunda n'amayerekwa nigeze kuryama rimwe mbona nikoreye ibiti 2 bene ibi bashyiraho amashanyarazi by'imikara niba mubizi by'amapoto mbona ndabifite ari 2 biri ku rutugu rwanjye naruha ku rutugu nkongera nkashyira ku mutwe ubwo ni mu nzozi ndimo genda ariko nkayobwa ibyo ari byo mba mvuye mu nzozi ndicura maze kwicura sinigeze ntekereza kuri izo nzozi ariko naragiye nsanga umupastori ndamubwira ko narose inzozi zananiye pe niba ari imiruho nzahura nayo simbizi niba urugamba rwanjye rukirurerure simbizi nabonye ibitari birebire ariko nkabona ibiti sishaka kubyikuraho nkabona birikiri ku mutwe wanjye nananirwa nkongera nkashyira ku rutugu ijambo umukozi w'Imana yarambwiye ati rero ugiye guhana ikigerageza ariko kizaba kirekire kandi uzacyakira uko yambwiye ati kandi ntabwo uzakikuraho ku mbaraga zawe nanjye rero nabonye mbikurwaho n'abantu ngo hari ahantu nageze mbona umuntu w'umuhungu ndamubwira ati ariko wambabariye ukanyakira ngo mbona uwo musore arabijyanye nibwo nahise nicura ubwo ko twakagiye kwipimisha ariko igihe kirongera kiragera ndamubwira ngo tujye kwa muganga ariko ntiyarwaraga nta kibazo yagiraga twabagaho mu buzima nta n'ikibazo dufite ariko igihe kiza kugera mu ijoro twari bugire kwa muganga nijoro saa 9 ndota arwaye arembye cyane ku buryo nabonaga mu gitanda aryamyemo nabonaga ari nk'ishuka yoroshe umutwe gusa ahandi ananutse mu nzozi turajya kwa muganga mu gitondo inzozi nazirose saa 9 mbona arwaye murwaje ngo mbona mama we wazana ibiryo ndetse ngaravuga ngo umwana wanjye nuko wabaye nanjye ndakebuka ndeba mama we ndaceceka mbona ntwite
mama we ngaramubwira ngo mwana wanjye nuko wabaye. Umwana araceceka, inzozi zitazicaho gutyo mutanicura. Ako kanya nyimara kwicura mukozeho sanga afite umuriro mwinshi cyane. Ndamubaza se kutiri bujye kwa muganga nkaba numva uri guhinda umuriro uburabasha kugerayo. Arambwira ati genda ndagusangayo. Bwahise bunacyo narakarabye ndagenda sangayo, ndetse ngiye no kwinjira muganga arambwira ati ntabwo winjira wenyine umugabo ataraza. Yego. Naragombye ndahagarara ndamutegereja turinjirana. Ubwo badufasha amaraso baradufata neza bisanzwe, isaha yo gufata ibisubizo zigeze sanga harimo positive na negative. Kuri we byari positive, igisubizo cyanjye ari negative. Ubwo mwari mumara igihe kingana iki? Twari tumiranye hafi imyaka 5. Ariko mu by'ukuri hagati aho urumva ko izo nzozi zagiye muzicamo, namaze gufata ibisubizo nubika umutwe imbere ya muganga ndarira. Ndavuga ngo Mana, urugendo rwanjye rw'urushako ruracyambereye rubi. Ese Mana, ni iki Satani ashakaho? Ese ni iki ndabaza ndarira. Muganga arabaza ubaye iki ko usanze uri muzima wabizwa n'iki? Mbwira muganga ni muga, urugendo rwanjye ndabona rukiri rurerure, wowe ibyanjye ntabwo bizi. Araceceka abaza umugabo arabaza Edison, ibisubizo byawe bifasha ute? Aramubwira ati ese kuyu abaye muzima uyakanjewe nkaba ndwaye bimeze bite? Muganga aramubwira ati twabigishije ko ibi bigomba kubaho. Hari abantu baba bafite amaraso adafatwa, hari n'abandi bagira amaraso afatwa. None rero uyu nguyu ugafite amaraso akomeye, nuko byagenze kandi ubyakire. Ubwo rero we yabyakira atabyakiriye, ariko njyewe nanjye ndangije ntekereza kuri za nzozi Imana yari yacishijemo zombi. Nabanje gutekereza kuri za zindi z'ibiti, ndongera nsubira kuzo narose mu ijoro sanga Imana inkunda. Muri uko gutekereza igisubizo cye nahise ntekereza ku nzozi. Noneho mbega kuduha ibisubizo bibiri bitandukanye. Ndeba n'inzozi narose ku namurwaye, nari murwaje mu nzozi, mbona nikigeragezo noneho Imana impaye. Nahise nyakira umuntu ndamurwaza cyane bikomeye, kuko buriya umuntu amaze gusanga afite kiriya kibazo arwara ihahamuka, adafite umuntu hafi umuba hafi, no kwiyahura yakwiyahura. Kuko ndibuka yanjugunye imfunguzo ndanamubura, ngira ngo agiye kugwa mu modoka, ariko ndamushakisha ngezeho ndamubona. Ndagenda muganga ndabimubwira, arambwira ati buriya mwegere. Ahise abona ko uhise wigendera. Naramushakishije mubonye ndamubwira ngo murasingenda, ntabwo ngenda. Imana yakunyeretse nkuko namuhumuriza. Ndamuganira muri ibi byose bibaye nabibonye, ahubwo ni inzozi zaje nyoberwa ibyo ari byo, ariko njyewe nabibonye mu ihishurwa ry'inzozi bise binyereka ko ngomba kwakira nkakurwaza simbutererane. Ndamubwira nti ahantu mama wawe atari nzahaba, ahantu mbese unugira ikibazo nzakurwaza, atuzarwaza ndikora nzakurwaza, kereka nabo ari wowe ubyishakira ukigenda tugatandukana. Ubwo ariko nabimubwiraga ngira ngo muhe morali, ariko mu mutima nashize nkavuga nti ese ariko nkagira morali nanone, kuko Uwiteka yari yabinyeretse ko namurwajije ngo ngomba kumugumaho. Ariko nkongera nkagira ibanga nkavuga ati kubera ko Uwiteka Nyiringabo ari we wabinyeretse, no kumunkuraho niwe uzamunkuraho, njye nta mbaraga nzakoresha. Nkongera nkavuga ngo ninkoresha imbaraga nkagenda, Imana hari zampana sinzi, kuko nabibonaga mu nzozi. Kuko cyane nkunda kubwira abantu nti iyi Imana yakoretse ikintu mwihishuriro, nyuma yaho ukirwanirira ikintu kidasohoje uko wakibonye, byanga binoga iyo ukoze mu mbaraga zawe ntakizubona. Njyewe rero naratuje cyane muri uko gufata ibisubizo. Wambaza uti se nabikoze nte ngeze mu rugo, mu baturanyi, mu bavandimwe, se wababwiye iki? Njyewe Imana yampaye guceceka,
ndavuga ngo ngomba guceceka umusaraba ukaba uwanjye singira n'uwo mbibwira kuko undi bibwire wese nta gisubizo cyiza ari bumpe arambwira ngo ugendere kandi mu gihe ntarafata umwanzuro wo kugenda kandi narahawe kumurwaza buri wese araberaho kunca intege nafashe rero umwanzuro wo guceceka nakira umusaraba wanjye ku giti cyanjye noneho ndawurwana wo kubana n'umugabo umeze gutyo ndabyakira maze kubyakira rero nakomeje kubana nawe ndirinda ariko hagataho kajya kumufatira n'imiti kuko hari igihe yabonaga akazi akambwira ati turajya kumfatira imiti urumva nararangije kwiyakira kwicara kwa muganga nkatwara amakarine ye nkajya kumufatira imiti nkayimuzanira kandi ibyo bintu bishobora bake ariko kubera ko Imana yabimpaye mu mbaraga nkavuga ngo nabonye murwaza ntabwo natinyaga gufata karine ngo njye kwicarana mu barwayi nanjye nkigirawe ndibuka ubwo abarwayi bajyaga baganira ibintu by'uburwayi nanjye nkabahumuriza nterega buriya abantu bose bagomba kwihangana none se ko ibintu nta muntu uwo byagezeho nyine arihangana nanjye nkabaha pole nkabereka ko turi kumwe bivuze ngo rero jyewe ubu iyi saha ni nuri kuntega amatwi kuntu nteye no mu maraso yanjye sinjya nanga umuntu ubabaye bimeze nk'aho Imana yacizemo yatsindagiyemo icyo kintu kenshi umuntu bari gutoteza kenshi umuntu banze kenshi umuntu abantu bajugunye kenshi umuntu warwaye ya ndwara abantu badashaka kumva ko anaba no mu bantu kenshi uwo muntu Imana ihita imbwira ngo usanga uriya muntu yego bikunda kumbaho cyane no mu baturanyi ushobora guha ahantu umuntu cyane ngaceceka nkamanza nkamwigaho nkamaza kumenya ikintu umuntu bari kumuzirira najya kumva umwuka arambwira ngo uriya muntu mukunde kenshi nawe mfite n'ibyo kurya byawe na bike tukabigabana nkabimuha ukanyanga nkabyemera nkavuga ngo nyanga ariko icyo nkoze ndakizi bituma mbohoka ubwo rero byatumye mbohoka ndamurwaza igihe kiragera muri uko gusenga Imana ndibuka nari mfite ahantu mfukama mu gihuru byagera saa moya ntetse nasengaga ku ibanga nkagenda ngapfukama mu muhengera ahantu wakoze igihuru nkakora ubutayu bw'iminota ntabwo nigeze nkora ubutayu burara ni amasaha nkavuga ngo Mana ntabwo nzasenga isengesho mu bantu urugamba banyumva nkajya gusenga nk'ahana kavuga ngo reba ikigeragezo ndimo Mana sinakibwira famiye ibyambayeho mbere urabizi ibya kabiri sinakibwira famiye kandi sifite n'uburenganzira bwo kwanga umuntu waremye mwongera nkavuga ngo Mana reba wandinze sida sinayifatwa narayibagamo nifata umwanzuro wo kwanga umuntu nanjye hari ibindi bihano bizanzahura nabyo ariko Mana mbabarira unshira inzira ungize ntabwo nabasha kwikiza sinabishobora ngapfukama ngasenga mpetse umwana ariko namara kuhava numva mfite guhumurizwa gukomeye nkavuga ngo kumva ijwi rirambwire ngo humura mwana wanjye nzagutabara igihe cyaje kugira ngo nkomeza gusenga iryo sengesho ibyumba by'amasengesho simbigemo ndibuka rimwe nigeze kujyaho ndavuga nijya gusenga abahanuzi bari bumbone baranyerekwa inshuti z'Imana rimwe umuntu yarandaritse arambwira ati tujyane gusenga sinashakaga ko hagira umuntu umenya ko mbayeho mvuga ari amabanga yanjye gusa rimwe njya gusenga ahantu nihisha mu nguni mvuga ngo ntabwo ushaka ko hagira umuntu umenya ibyanjye bibwira Imana yanjye gusa kandi koko naba naburaye nta muntu nasabaga naba nambaye ubusa navugaga ngo n'ubundi ufite icyandusha arambona ashaka kumarama nashaka bireke icyo nzi ko mu ishuri ry'Imana n'abantu bashaka kureba bakabona ko wariye kandi waburaye ubwo nanjye niko nabagaho ubwo rero ntambara umwe n'umwe bigakunda abantu bakabona ko ufite myinshi kubera nawufuze ubwo bikabaho gutyo ariko rimwe umuhanuzi w'igitangaza rwose ureba neza arasenga arabanza ahagurutsa abantu bose ngo abantu babane n'ubwandu hano bahaguruke tubasengera bose barahaguruka ngenda asigara Imana irambwira ngo hagurukiye umugabo wawe avuga ati ariko se maguruke kubera iki ngiye kubona mbona umuhanuzi araje ati uriya mudamu wicaye mu nguni sinjye kubabesha narihishe yewe ko narinze ko ibyanjye nta muntu ubizi uriya mugabo bibwiwe n'iki koko nahagurutse mfite ubwoba gusa arambaza ndabisobanura ngo iki ko nabihishe ubwo narahagurutse arambwira ati niko ko message yawe ndi kuranga asanga ufite ikigeragezi wawe yego
naracecetse kugira ngo numve ibyo ambwira ko bihuza n'ibyo mfite. Arambwira ati ko mbona ubana n'umugabo urwaye wowe uri muzima mubaho mute? Uzi ijambo namusubije, naramubwiye ngo uko ubibona nk'uko umwuka bikweretse niko biri, ariko hagati yaho nta kintu narenzaho, negereje Imana yonyine. Yabwiye abantu bari muri sare bose, arababwira ati mba mukunda uyu mumama abantu musenga mwese murebe kuri wa rukuta yicayeho, nari nkikiye umwana, mwese mumutunga ibiganza, mwese mubirinduka nk'itorero mutunga ibiganza uriya mumama afite ikibazo gikomeye, afite ikibazo cy'amaperidanse, afite ikibazo cy'imirire, afite ikibazo cy'imikorere, afite ikibazo cy'imibanire. Mwese mwubike umutwe mwibaze kubana n'umugabo urwaye uri muzima afite urugamba rero. Urumva ngewe nubitse umutwe nta kintu nakoze, inshuti z'Imana nararise bambaza uko mbana nawe ndaceceka, ndavuga nti kwirirwa mubimbaza mutari mu bikemure ntacyo nababwira, ngo ibyo mwuka yabaheretse birahagije. Kwirirwa mumbaza icyo gihe nango navugaga, ninkubwira ngo icyo gihe cyose nanavugaga nabaga ncecetse, n'ikiswe ngo ni inshuti ntacyo navugaga. Nyuma yaho rero igihe cyaje kugera nkomeza gusenga, turasenga ndasenga, nkomeza kugira urugamba. Yarwara n'igihe yarwaraga zona nkamurwaza, igihe yarwaraga ibikomeye nkamurwaza, byose nkabikora. Ariko kuba nifite isezerano ko tuzatandukana bitanturutseho, niyo mpamvu nakomeza kubaho nihanganye. Nshobora kubwira umuntu hari umuntu bamushigeragezo reka adafite isezerano. Ngewe rero narwanaga urugamba ariko mfite isezerano ko tuzatandukana, ariko ntakoresheje imbaraga zanjye. Ariko niyo mpamvu nakomezaga kubagarira amasezerano kugira ngo ntacogora, nkareba inyuma nkirwanirira, hanyuma nkahura n'urugamba rundi. Ubwo igihe cyaje kugera nkajya mwinginga nkamubwira dutandukane, ubwo nanjye numva peredanse zinaniye, simbabeshya nabivuga ko numva zinaniye, kubera kuri tariki ya mbere turanti ko zinaniye, ndabishobora reka nigendere ushaka uwo muhuza amaraso. Nabimubwira nabyo bikanga ngo ndamwanga. Igihe kiza kugera inshuti z'Imana ndashaka kubabwira ko Imana inkunda. Nangije igihe cyaje kugera noneho arambwira ati mva ngukeneye ku mubiri urananjyanga nta nubwo nkunda. We noneho n'urukundo namukundaga serubonaga, yumvaga ko nshobora kubona mukunda kubera twajyamaniye aho tutikingiye. Mu gihe ngiye noneho mbabazwa na peredanse, we yababazwaga nuko ababajwe nuko tudakoreye aho. Noneho urugamba rafise nkora iki? Uyu mwana ko akiri mutoya nimujyana nanone se arabona ko muhaye akato kandi mushingano zanjye sibirimo. Ngiye impamvu njya kubwira mama cyane, hari abamama bakunda kugira ibibazo by'abagabo, akabazo gato ugasanga ahise asezera aragiye, ngo umugabo ntiyamahiye, ngo umugabo yibini. Ngiye narwanya urugamba icyo gihe rukomeye, aranginga arambwira ati uranyanga, dore ntabwo nkunda nanjye gukora, nanjye ngomba peredanse birangoye. Akagira ikibazo cya peredanse, nanjye akagira ikibazo cya peredanse, noneho bikaba umuzingo w'ikibazo. Ndavuga nti se urashaka ko ngukorera iki? Ati ndashaka yuko dukorera. Ndamubwira nti mva ibintu mbwiye ni umusaraba ukomeye kuri njye, reka mbitekerezeho ndagusubiza. Ndasenga mbaza Imana, ese nkora iki? Numva umutima nta muwanyu urambwiye ngo ariko mwemerere urebe. Ndamwemerera maze kumwemerera. Nyuma yaho bwari ubushakashatsi ubwo ndi gukora, ndebe buryo ki urukundo ruri bukomeze. Ubwo yarasetse agiye mu isoko ngo ndi bugangure igitenge. Ubwo muri uko gusenga Imana nyine igihe cyaje kugera nyine Imana irabikora, arambwira ngo arambuhuye, arambwira ngo ajyanye umwana nigendere uzishakira abazima. Ubwo tuba turatandukanye rero. Yego. Ndongera ndicara ndasenga ngo ariko se Satani azajya nkora buri munsi anyaga abana bitera bite byayo bite. Ubwo rero
hari n'umuntu ugira n'amaraso akunda. Ubwo rero nahise mbona umva nkunda turabana. Hanyuma tumaze kubana ubu dufitanye abana 3, umukobwa umwe n'abahungu 2 niwe turi kumwe. Hagati y'ibyo rero icyo nabasha kuvuga ikintu gituma nkunda gutanga ubuhamya nuko Imana agiye indinda muri ibyo byose ikabana nanjye, amakuba n'ibyago nkajya mbicamo Imana ikabana nanjye, iyi saha nkantume ku mwuka w'abazima kandi nkabashima Imana yuko nta na kimwe cyampitanye. Ubwo buhehesi bwabashaga kundimvura nkaba ntabwo nkora, n'ibyo bintu byose nagiye ndwanana nabyo nkaba nta na kimwe kigeze kinsinda. Nkaba iyi saha nshima Imana ko ifite aho yankuye ikabigira n'aho ingejeje. Icyo nabasha kugira inama urubyiruko cyangwa abamama, hari abamama bakunda guhura n'ibibazo by'ingo cyane ugasanga bahise bahubuka barigendeye, ariko igihe ntabwo nahise genda muri icyo gihe, nagiye nkonsa gusenga nkera imbuto, hanyuma Imana ikaba ariyo insezerera ikampa gahunda y'ukuntu ngomba kwitwara. Ubwo Imana iramfasha, urugamba ndarutsinda ndarurangiza. Ubu nkaba ndi guhumeka umwuka w'abazima, akaba ari niyo mpamvu nkunda gusa sinzobe nkavugira Imana. Abantu benshi batanya gutanga ubuhamya, ariko ngewe ndi gutanga ubuhamya gutya bituma nuzura umwuka wera, kandi mba numva nubwo Satani yashatse kuntega iyo mitego, mba numva ngewe nkomeye kuko ijuru nzaritaha, kuko Satani yashatse kugira ngo uyu mubiri ubabare, kuko narababajwe, uyu mubiri warakubititse bye, cyo narakubititse, ariko Satani agira ngo niyahure cyangwa se mperana, ariko iyi saha ntabwo naheranwe, ndacyahumeka umwuka w'abazima, ndihumeka umwuka w'Imana, mvuga Imana naho ntuye, nkasirimba nkishima. N'ubu muri corona nubwo biba bimeze gutyo cyangwa se nubwo banafunze, jewe mpimbaza Imana nkayikora. Buri wese akibaza ariko uriya muntu kadafite amazu meza, uriya muntu atari umuntu ukomeye, kuki ahora aririmba, bafite icyo mvuga nzi. Mfite Imana nayibonye ibiganza, indi Mose yabonye, narayibonye igihe kinini, Imana narayibonye, ababyeyi batari narayibonye. Ishimwe ryanjye rero n'ubuhamya bwanjye akaba ari ubwo. Amina. Uri umubyeyi ufite umugabo, uratuje, ndubatse urugo, mfite abana banjye sinamuvamo uko byagenda kose, tubaho nk'uko bisanzwe n'uko abandi bose babaho. Gukena bibaho no gukira bibaho, icyambere nuko buriho upfa kuba utinze gupfa, icyambere Imana ihindura amateka. Nibyo rero nshuti bakundwa ba Iyobokamana TV, mwari murimo mukurikira ubuhamya, nahangaha tubusoreje. Mwumvishe imirimo Imana yakoze ku buzima bwe. Mu buzima rero ibintu byose biberaho kugira ngo bitwigishe. Nawe nimba hari isomo ukuye muri iki kiganiro cyangwa muri ubuhamya bw'uyu mubyeyi, ubitwereke nyine muri comment, kugira ngo tujye dukomeza kubana mu biganiro, kandi nitwongera kugira ikindi tumukeneraho cyabafasha n'ubundi tuzamubagarurira. Murakoze mwe mwakurikiraga Iyobokamana TV. Nawe ufunguye Iyobokamana TV ari ubwa mbere akurikiraga ubuhamya, nta kindi twagusaba nyine ni ukuba umufatanyabikorwa wacu mwiza cyangwa umukunzi wacu, ubitwereka ukora like na subscribe kugira ngo ibiganiro byacu dukora ntibikajye bigucika na rimwe. Murakoze, mugira amahoro y'Imana. Hallelujah. Amen.